ni wowe gusa Yesu ni wowe o ni wowe gusa wowe gusa Yesu ni wowe utanga mahoro wowe gusa Yesu ni wowe gusa ni wowe gusa Yesu ni wowe gusa ni wowe gusama ni wowe gusushoboye ni wowe gusa data ni wowe gusa ufite ubuhungiro buzima ni wowe gusa mwami ni wowe gusa ni wowe gusa ufite imbaraga ni wowe gusa ufite byose ni wowe gusa mwami ni wowe gusa twiringiye turatabarwa ni wowe gusa twavuze turakomera ni wowe gusa twahungiye tubona ubuhungiro ni wowe gusa mwami data ni wowe gusa twongeye kuvuga ngo ni wowe gusa utanga amahirwe ni wowe gusa ufite ububasha ni wowe wica ni wowe ukiza ni wowe uvuga ibintu bikabaho ni wowe utegeka bigakomera ni wowe gusa mwami twongeye kuvuga ngo ni wowe gusa erega ni wowe gusa mwami erega ni wowe gusa ni wowe gusugira imbabazi ni wowe gusuruhura ni wowe gusurengera erega ni wowe gusa ni wowe gusukiza ni wowe gusa ni wowe gusa mwami ni wowe gusa isi yose n'ibyuzuye n'ibyaha ni wowe gusa ubifite ubutware ibyo mu nyanja ni wowe ubitegeka ibyo hirya no hino mu misozi ni wowe gusa mwami ni wowe gusa twongeye kuvuga ngo ni wowe gusa ufite ububasha ku bwoko bwawe ni wowe gusa uhirika imisozi igahirima ni wowe gusa urema ikintu kikaremeka ni wowe gusa data icyubahiro nikikugarukire murengezi icyubahiro nikikugarukire mucunguzi icyubahiro nikikugarukire ayi rabi rabi icyubahiro nikikugarukire izina ryawe ryubahwe Imana ibahe umugisha mwe mudukurikire muri second chance Imana ibahe umugisha Imana ibagirire neza kongiye kuvuga ngo niyo yonyine niyo yonyine ifite ubutware niyo yonyine ifite ubushobozi niyo yonyine ishobora guhindura ibintu bigahinduka niyo yonyine Imana ibahe umugisha mwe mudukurikira Imana ibahe umugisha mwe mutuba hafi Imana ibahe umugisha mwe mudusengera Imana ibahe umugisha mwe mudushyigikira Imana ibahe umugisha Imana nibahe umugisha impande zose ibahe umugisha mu majya no mu maza Imana ibahe umugisha mu mirimo y'amaboko yanyu Imana ibahe umugisha muri proje zanyu mu byo mutekereza Imana ibahe umugisha ndabizi ko second chance nishobora kugera higera Imana idakoresheje abantu we Imana yakoresheje niguhe umugisha niyongere kwibuke niyongere guteza izindi ntambwe niyongere igira kugeza haleluya Imana niguhe umugisha Imana nirwanya abanzi bawe Imana nikubita ibikwitambitse byose Imana nigizeyo ibiri imbere yawe Imana niguhe umugisha Imana iguhe umugisha nawe uje ari ubwa mbere wiyumva imikaze ukomeze udukunde wifuze kubana natwe turabizi ko ibibera hatari ibibaho ubwo ari ibyiza nibituvana ku rwego bitugeza ku rundi data baha umugisha data bagirire neza data barengere rapotakiribo data baha umugisha haleluya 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 uririmbye niwe waririmbye neza aravuga ngo nagenda agenze hose hose nashaka shatse hose hose nazengurutse hose hose ntawundi wasa na Yesu ntawundi wasa na Yesu tawe wagenda agenda Yesu utanga ubuzima Yesu utanga amahoro Yesu utanga ihumure ntawundi wasa na muba mumenye kuba mumenye kuba mu hari ijambo rivuga ngo niba waramumenye niba waramenye ko agira neza haleluya n'umwiyegereza ijambo ravuga ngo niba waramusogonge ukamenya ko agira neza haleluya yerebo santere ya krore voradra haleluya imana ikugirire neza imana ikurengere imana ikurengere imana igutabare numvise umwuka wera nyobora kuza gusengana nawe kugira ngo imisozi yose iri imbere yawe iriduke imbere yawe kugira ngo utambuke
numvise nze gusengana nawe. Haleluya. Numvise wowe umwe unkurikiye tugiye gusengana, wizerere muri iri sengesho kuko numva ngiye gusengana nawe. Imisozi iri imbere yawe iriduke. Imisozi iri imbere yawe iriduke. Umusozi uri imbere yawe iriduke. Uwo musozi utinze imbere yawe iriduke. Uwo musozi ubona ukure gusumba iriduke. Uwo musozi ubona ugutinze imbere iriduke. Uwo musozi utuma utareba imbere iriduke. Uwo musozi riketori yabo. Uwo musozi uriduke. Ndashaka uvuge mu izina ubwire ngo wa musozi we uyu munsi urariduka. Uyu munsi urariduka. Ndashaka wongere uhaguruke weme ubwire ngo urariduka. Ndashaka winjire mu isi y'umwuka ubwire uti wa musozi urariduka. Haleluya. Ubwire uyu musozi, ubwire uti musozi we urariduka. Uwiteka aratumye ngo urariduka. Uwiteka aravuze ngo urariduka. Wa musozi w'ubugumba urariduka. Wa musozi w'amadeni urariduka. Wa musozi lebo sakita nekota kitelebo. Wa musozi w'urushako rubiwe urariduka. Wa musozi w'indwara urariduka. Wa musozi w'ubukene urariduka. Wa musozi w'amaganya we urariduka. Wa musozi w'ubushomeri urariduka. Wa musozi w'icyangiro urariduka. Haya tokitarabo urariduka. Ndashaka kubwira ngo wa musozi we urariduka. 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 Wa musozi urariduka. Mwizi na rya Yesu urariduka. Mwizina rifite imbaraga urariduka. Mwizina rikomeye risumba andi mazina yose urariduka. Haleluya. Haleluya. Mana yacu himbazwe. Nde waje imbere ya we wa mana we. Agataha atakubonye wa mana we. Ngo ninde waje imbere yawe wa mana we. Agataha atakubonye wa mana we. Ninde de waje imbere yawe wa mana we. Agataha atakubonye wa mana we. Ninde waje imbere yawe wa mana we. Agataha atakubonye wa mana we. Zekariya kane haravuga ngo ku murongo wa gatanu haravuga ngo marayika twavuganaga arambaza ati ibyo ntuzi uko bisobanura. Ndamusubiza ntoya nyagasani. Aransubiza ati ijambo Uwiteka tumye kuri Debora. Hano handitsemo Zerubabeli. Ijambo Uwiteka tumye kuri Zerubabeli ngira ati sikubw'amaboko kandi sikubw'imbaraga ahubwo ni kubw'umwuka wanjye ni kuwiteka nyiringabo avuga. Wa musozi munini we wita iki imbere ya Debora, imbere ya Zerubabeli. Uzaba ikibaya. Azazana nibuye risumba yandi. Barangurure bati nirihabwe umugisha. Imana ibahe umugisha. Tuzanye nibuye risumba andi mabuye yose. Nta musozi uba muremure utifashishije amabuye. Umusozi wose haba hari amabuye atumye witwa umusozi. Ariko mu izina ry'ibuye risumba andi mabuye. Yesu yaravuze ngo ni njye buye rizima. Yanzwe n'abubatsi ngo ariko rikomeze imfuruka. Ndashaka kuvuga ngo wizere ibuye riruta andi mabuye. Aravuga ngo si uzi icyo bisobanura. Ibi Imana ivuze ngo wa musozi urariduka uzi icyo bisobanura. Ndashaka kubwira wowe nkurikiye waba uzi icyo bisobanura. Haleluya. Ntabwo ari imbaraga zawe. Ntabwo ari imbaraga z'amafaranga. Ntabwo ari imbaraga z'idini. Ntabwo ari iz'icyene wabo. Ntabwo ari imbaraga z'aho washatse. Ntabwo ari imbaraga z'umugabane utuyeho. Ntabwo ari imbaraga. Ni imbaraga z'umwuka w'Imana. Ndashaka kubwira umuntu umwe wenyine ngo nicyo gihe cyawe. Ntabwo ari uko wasenze aruta ayandi
ahubwo igihe cyawe cyo kugira ngo umusozi uriduke kirageze. Aravuga ngo se wabuze icyo bisobanura, wabuze icyo bisobanura kuvuga ngo wa musozi we urariduka. Aravuga ngo ntabyo nzi. Wabibwirwa n'iki? Wabibwirwa n'iki wowe uri kunkurikira ko wasenze ya 40 ntibyemere, ugasenga yirindwi ntibyemere, ugasenga ya 10 bikanga, ayijana na 40 bikanga, ayita tutarya bikanga, ndashaka kuvuga ngo byaranze ariko iyo data vuze birembera. Umwe uri kumwe nanjye biremeye. Biremera muri Yesu biremera. Biremera muri Yesu biremera. Biremera muri Yesu biremera. Biremera muri Yesu biremera. Ndashaka kubibwira ngo umva biremeye. Kandi atari uko harabosike terebo ukoresheje imbaraga nyinshi. Oya. Imana irashaka kukwereka kwikora uko ishaka. Uko ishaka nuko ishaka. Amasengesho menshi atuma dukomera, ariko amasengesho ntakuraho ibigeragezo, akuraho ibigeragezo twayapfiramo. Mana ishimwe, amasengesho menshi atuma duhumuka, atuma dusabana n'Imana, ariko ntakuraho intambara, akuyeho intambara, ayi twagumamo. Ariko uyu munsi nashaka kubwira ngo iyi gihe cyo kumvirwa kigeze, data yaseruka kandi yaserutse abaza umusozi ngo ubundi wiyite iki. Ariko ubundi uyubwira uti wiyite iki, wiyite iki? Nuko ureba ukabona ni muremure, ariko hari undi wigeze kuba muremure nawe Imana yakuyeho. Ariko uyu munsi ucyumva aya magambo, ucyumva buno buhanuzi, ukibwizera, ububwire ngo noneho urahinduka ikibaya. Urahinduka ikibaya. Aravuga ngo si kubw'imbaraga zawe, si kubw'amaboko yawe, ahubwo ni imbaraga z'umwuka we. Aravuga ngo nzanye n'ibuye risumba yandi mabuye. Ndashaka kubwira uwo musozi ngo nzanye n'ibuye risumba yandi mabuye yose. Urahinduka ikibaya kuko nkuteranye n'ibuye risumba andi mabuye. Nkuteranye n'ibuye risumba andi mabuye ari ryo Kristo. Wibwire ngo umva. Ayayayaya. Arashoboye. Mwami Yesu ndamuzi. Arashoboye mwami nakimunanira. Urashoboye mwami wanje ndabizi cyane. Urashoboye mwami nakikunanira. Uyu mwami arashoboye. Mana ishimwe. Aravuga ati wa musozi we wiyita iki? Umva ukuntu ijambo ryavuze kuri karindwi hasome neza. Wa musozi munini we. Ntabwo ari muto. Abantu bashobora kubona uri kubyigira, abandi bakagira ngo ntiwashize, ariko rata ndavugana nawe washize. Uwo musozi ukumeze kose ni munini, ni munini. Uwiteka aravuga ati wa musozi munini we, n'Imana irabizi ko ari munini. Data arabizi. Wakuza bireba, waguka ureba, ugara ureba, uzamuka ureba, ariko usigira umunsi ari we uyu munsi. Wa musozi munini we wiyita iki imbere ya Debora? Wiyita iki imbere ya Debora? Haleluya. Uyimana ni seriye kandi kundi biseriye, igendana n'abaseriye kandi kora ibya seriye. Reka mbabwire experience maze kubona muri aka gakiza. Imana ntigira ikintu kiyikanga, ntabwo igira ikintu kiyikanga. Hari igihe wibwira ngo nimvuze induru birayikanga, hari igihe wibwira ngo uko napfushije birayikanga, hari igihe wibwe. Ariko bakuri uwo musozi ukiranuka gusa. Zerubabeli aragumye aravuga atumva reka nkunambeho, anamba ku Mana. Haleluya. Mana ishimwe. Mana iravuga itumva. Wa musozi munini we wiyita iki imbere ya Debora? Wiyita iki imbere ya kanaka? Izina ryawe urishyiremo, wiyita iki?
warazamutse arasenga urakomeza urapanda urakomeza uraguka urakomeza wigira hejuru ariko aragumye avuga ko ndi Imana igiye kirageze ngo manuke manishi aravuga ngo nza mba hari niko yavuze ngo azazana niwe risumba yandi mabuye barangurure bati nirihabwe umugisha nirihabwe umugisha Mwami wacu araje arajeje gushyira mu mahoro uwo bacuriraga ingoni araje haleluya Imana ije kusenya uwo musozi ndumva nshaka gusengana nawe ndumva nshaka kusengana nawe kugira ngo dusenye uwo musozi ndumva nshaka guhagarara mu mbaraga kuko numva imbaraga z'Imana ubwira uwo musozi ngo riduka wa musozi we riduka Uko mvuga uyu musozi uvuga izina nimvuga umusozi uvuga izina nimvuga umusozi wenda uvuga wabugumbawe nimvuga umusozi ti wabushomerewe uvuga riduka wa musozi we riduka nzanye nguteye nanye nibuye risumba ndi mabuye ndaje imbere y'ubwoko bw'ima ubu bwose bunyicaye imbere ndavuze ngo wa musozi munini we riduka Musozi we riduka mwizina rya Yesu riduka mwizina risumba amazina yose riduka mwizina rya Yesu Kristo riduka komeza uvuga iryo zina uko mvuga umusozi vuga iryo zina ry'umusozi wa musozi munini we umaze kuzura umutima w'umwana w'Ima riduka wa musozi munini we umaze kurangiza amaso ye riduka wa musozi munini we umaze kuzura mu matwi we riduka wa musozi munini we umaze kuzura ubwonko bwe riduka wa eto katikarabo wa musozi munini we umaze kunaniza amaguru we riduka n'izina rya Yesu wa musozi munini we riduka izina risumba ni mazina rya Kristo niryo nkuri dukiyemo riduka niryo nkuri turiyemo niryo nkushwanyagurijemo niryo nkusenyeyemo wa musozi we riduka n'izina rya Yesu Kristo izina rifite imbaraga niryo nkumenaguriyemo riduka vimbere ya Deborah wa musozi we vimbere ya Deborah wa musozi we vimbere ya Deborah Vuga izina ryawe bwira uwo musozi ngo mvi imbere mvi imbere mvi imbere mvi imbere wa musozi we mvi imbere wa musozi we mvi imbere wa musozi we mvi imbere n'izina ry'ibuye risumba ndi mabuye yose mvi imbere ngukumbitishije ibuye risumba ndi mabuye ngukumbitishije izina rikomeye rya Kristo wa musozi we riduka Uraridutse mu izina rya Yesu uhereye nona mbivuze mu izina ry'Uwiteka uhindutse ikibaya uhereye nona wa musozi we ugendeye munsi ibirenge bye uhereye nona uraridutse mu izina rya Yesu alatokita letokatika fata umunota umwe urebe urebe usuzugura umubwira uti n'undi munsi njye ndi umwana w'Imana isumba byose ubwire ngo igihe cyawe cyo kuriduka n'uyu munsi igihe umaze wigaragwa igihe umaze wiga igihe umaze uraridutse uyu munsi mu izina rya Yesu uraridutse wa musozi uraridutse wa musozi uraridutse wa musozi uraridutse wa bushomeriwe buraridutse wa nzara uraridutse wa bigerageze uraridutse wa burwayi uraridutse mu izina rya Yesu izina ufite ryose uraridutse imbere ya Deborah uraridutse imbere ya Deborah vuga izina rya uraridutse uhindutse ikibaya imbere ya Deborah uhindutse ikibaya Uwiteka agukubitishije ukuboko kwe gukomeye agushwanyagurishije ukuboko kwe gukomeye uhereye nona
stories zawe zirarangi ora takatika lebo sakatika ledo perevo ubwire imana ngushimwe shimwa data ushimwe ushimwe kusumba byose ushimwe ko uri tuye imisozi yari imbere yanjye ushimwe kuri tuye umusozi munini wasumbaga indi misozi ushimwe kuri tuye mu izina rya Yesu amen imana ibahe umugisha imana ibagirie neza dukomeje gahunda yo gukora imirimo muri second chance ndetse no gusenga nibaza ko tugiye kongera kujya muri gahunda yo kwitegura zinduka uharuri inzira ndetse n'ibindi kandi nabahize Imana ibashoboze mukomeze muhigure n'abakomeza kudushyikira Imana ibahe imbaraga zo kukomeza kudushyikira amahoro y'Imana n'abane namwe Shalom Shalom.